kazi kizika kubwira bafite inkuru mfitiye abanyarwanda naho ukazanira iby'ubukwe ariko shashi mfite inkuru we jyewe mu gihe kiriza kiri kudushakira iyo ndirimba ayo mabanga yiye ariko aba mu biroroshye ntayifite anase ntago ari umaze kuyikira ubwo nawe arayimize uyiriye ute kandi ari ngiyo ndi kuyumva muri background urayimize rwemarika mpinga tuzamurireho emi ni ukuvuga ngo arayimize ntayimize ahubwo wanzamureho gato cyane nkabanza nkumvisha abantu ubwo bwengekerezo se buriya arabufite ra anabutera ngo nifata amano ni indirimbo ya platina ari kumwe nande yari wenyine ariko umva rero bafite iyi nkuru ya platina si inkuru waretse nkaba urayisoma ariko uyu ukaza kubabwira ikintu kimwe mwicare muzi neza yuko inkuta z'inyamata mu rukiko rw'inyamata n'iyi mihanda ibitse amabanga ya platina si byarangiye se turayijyaho aka kantu muze kukanyibukira ndakakwibutsa mugaruke mwibuke neza ko platina yatwise abasazi abantu twavuze kuri ibi bintu bye yaravuze ngo muri abasazi noneho twebwe hano muri iki kigo yaratwibase ngira ngo yarashigaje guhamagara bose akavuga ati abo basazi bawe ariko noneho ajya avuga ngo n'umusazi arasara akagwa ku ijambo nimba twaravuze iby'inkiko umuntu akaza akatwita abasazi zihari mwa banyarwanda mwe mwarabikurikiye mwabonye amaposita agiye atandukanye wait moment mva rero inkuru ya platina ukuntu iteye mu minsi ishize twababwiye yuko 17 aribwo urubanza rwabaye ubu tuvugana ikirego cyarapfundikiwe kandi ku buryo kitazongera no kujuririrwa urukiko rw'inyamata iyo ngiyo nakubwiye ngo inkuta z'i Yeriko yavuze ngo zibitse amabanga yazo inkiko zaha muri nyamata n'abanyamihanda barayabitse muribuke yuko hasohotse inkuru ivuga ko bari kuburana ku bijyanye na gatanu arangije araza yita abantu abasazi ahindura abasazi ubundi bakivuga bwa mbere yuko atandukanye n'umugore yarabihakanye avuga yuko umuryango wabo bimeze neza bakivuga yuko uriya mwana atari uwe yarabihakanye ati umwana ni uwanjye mugiye no kungira mu muryango ati muri kurengera cyane muri kunyinjira mu muryango mugakabye umwana ni uwanjye ejo bundi kwa gatanu urukiko rwanzuye yuko umwana atari uwe none ko atari uwawe ntirwabyanzuye urukiko rwanzura ko inzu iri iyo ngiyo hariya mu karumuna ariya purati umugore ntacyo azarebaho ariko ibikoresho biri mu nzu ku bwumvikane barabigabana bimwe by'amakuru twabaha ni uko byanagiye rugikubita n'iyo gatanya itaratekerezwa kwigwaho ahubwo bo ubwabo baricaye babona nibyo babona koko birakwiye barangije banashyiraho umwavoka umwe buriya umwavoka wabo ni umwe ni ibintu bo ubwabo bumvikanye ariko amakuru mfite biravugwa ko umugore yari yaranze gatanya hanimaka yari yarayanze atari ko nimba narabyariye undi nawe ntitubyare ubwo ni ukuvuga ngo uriya mwana agomba guhita yandukurwa mu irangamimerere ariko n'ubundi rubanza ruvuga yuko ngo platini na olivia nta mwana bafite nta mwana bafitanye ariko wibuke neza yuko yabyaye babana kumva umugore yatahanye iki inda noneho rero umwana araza aravuka bigitangaza mu muryango kuri uyu mwana yandikishwa kuri se platini ubu rero amategeko yarabyanzuye neza avuga yuko umwana atari we kuko habayeho n'ipima ariko harabaye basanga ariko abakobwa mwariteretse ko mwashize ubute kabisa hari ikintu cyitwa ubwisanzure ubwisanzure mu kuryamana umugabo oya cyane bafite ubwisanzure mu kuryamana rwose ukumva nyine warangiza ukavuga ati ubu rero urukiko rwanzura ubu nizere ko platini uko yicaye akatwita abasazi ubu atari ko bimeze
ukuri kwaragaragaye ahubwo mwari muzi yuko kwakunda kutwika inzu ugahisha umwotsi biroroshye reka mbabwire kuba star biraguye umustari niyo yatsitara turavuga tuti runaka yatsitaye none se mwibwire yuko atari gatanya hano hanze hari abagabo aho hanze bari kurira abana batarabara n'umuntu biroroshye gutandukana n'umuntu bingana n'uko mu mwarashaka agenda biremera cyane iyo uzwi iyo uzwi biba bigoye mujye mwibunge usabye bwa yuko gatanya ziburanwa muri iyi mihanda ntizivugweho sinyishe ariko byitwa nkuru aho rero kandi Lionel we se si atandukanye n'abandi bigeze basezerana barasezerana uriya se mu mategeko cyo uvuga ibyuzi ntago basezeranye se basezeranye mwa pasiteri mu mategeko iyo bitabaye ntibyitwa isezerano ubwo muricaye muzajya mujya gusezerana mu rusengero mwumva yuko mwasezeranye n'abagore n'abagabo banyu bisoboka bishoboka reka mubwire nubwo tukavuze ugahita ukarenga abakobwa ntikize ariko abakobwa bashaka hirya ariko ibibazo ikibazo cyabaye nuko ahubwo nuko mutihanganye icyabwe platini buriya niyo yemera akavuga toke fegafe byarabaye ntaribe nanjye tubyare hari gushya uyu mwana abonese nanjye abanjye dukomezanye ibyo rero byaranze ubundi yaravuze ati kwera ati kubona waratahanye n'inda umwana akaza akamwiyandikaho nkagenda nkamukunda atari uwanjye iyo mbwiza ukuri ko iyi nda atari iyanjye nkaza nkabyinirira nkita umwana izina nibyo ahubwo n'amazina agahinduka se amazina y'umwana dukeneye kumenya papa w'umwana kuko biravugwa yuko ukora muri cya kigo cyo kukakira ngo ntarimo da ariko se we wa mugani nka buriya amazina y'umwana arahinduka buriya nibyo nshaka kumenya eeeeh ariko hari igihe abahanzi muzajya muririmba imbibi bakoraho sha data ninde ngaho nyumvira kandi nyumvira nawe rero urushinyaguza ikize yego bajya bavuga ngo umushinyaguza aza nkubaza ariko reka mbabwize ukuri urukiko rw'inyamata mwarakoze mutumye byibuze uyu mugabo yatwise umusazi ngo twavuze kuri izi nkuru mwemeye rero yuko ibyo tubabwira do biba ari ukuri nuko bajya guca intera mu cyamo kumbi haba ziba zarabakanye abafana bo hanze baba bumva ati jihadi muri abasazi muri kwinjira mu miryango y'abandi bantu ntabwo tuyinjiramo ntabwo twabivamo ahubwo nibo batuma tuyinjiramo funga umuryango wawe urebe ko tuwinjiramo ariko iyo ufunguye none se ubwo twari kumenya yuko umugore yahukanye kubera yuko umwana atari uwe tukabimenya narya ngo yarahukanye ngo n'isasara ritwaraga barangije barati nyabunura urarongogoye ubundi igihe bapositinga bavuga ngo platini yatandukanye n'umugore noneho bamaze iminsi mu nkiko agahita apositinga ngo iby'aba bantu ngo igihe natwe twita abasazi hano mu isibo eee twitwa abanyamunwa nuko bitangira reka none ubusa natwe tuvuge ko ari umusazi uyu nawe ni umusazi oya yego oya yego ariko se muganga w'abasazi wowe uramufata ukabuka mbese ko yatwise abasazi uyu waba ari muganga umva uko byagenda kose gatanya yarabaye umva mwese ubu muri singo ariko turaje tubabwira umwe muri bo ufite ubukwe vuba reka tubashimire abagabo bo mu karere ka Rutsiro baratabaza kubera ko bari gukubitwa iz'akabwana abagabo bibiriya byo kugira kuvuga yuko amafaranga yose bakoreye bayaha abagore oya ngo hariya oya ngo byaroroshye abagore baho ngo barisobanukiwe banabigira tripu bamwe mu bagabo bo mu karere ka Rutsiro barataka gukorerwa ihohoterwa bagasaba inzego zitandukanye kubarenganura abavuga ibi abo mu murenge wa Kigeyo mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba abavuga ko kuri ubu batakigira amafaranga kuko nayo bakoreye basabwa kuyaha yose abagore babo bongeraho kandi bavuga ko n'uwiguriye icupa ry'inzoga iyo ageze mu rugo abibazwa umwe yabibwiye BTN TV ati ubu nta mugabo ugisoma agacupa inzoga ni iy'abagore gusa wanayisomyeho waba ufite ikibazo njyewe byambayeho na n'iyi saha ndacyakubitwa ngo abagabo rero ibi bintu leta iri gukomeza kureberera ni ukuri muzajya mushiduka bamwe imitima yabo yaranashizeyo
abagabo bavuze bati nutwo wakorengura tuzana ngo kaduha umugore mu rwego rwo kugura inzira.